Amani yakana kajama gakabya ngo kaza umupira. Kereka n'uyu Reba wumva cyagiye wambaye. Dukina match y'Ikirehe. Bagahaye penalty tukizeye nk'agapuro nka kapiteni. Rero kuba uhagaze gutya izamu ari iri ngiri. Ugakora tushe hano kandi izamu ari iri ngiri. Reba noneho na cya gihe man. Reba kajama kacenze abakinnyi batandatu ndabyibuka. Kacenze na gardien. Kageze imbere man we gatsinda igitego. Reba guhita udegaja nkaho uri umudefata. Man, wagiye gutsindira degaja. Ibyo ngibyo yego byambayeho. Aka kajama none ibyo kangureye ibyo hariya mu ishuri. Byageze gute sakaza? Akureba kujyana imatera dukubita igihano nikarangiza kagenda kamwihisha inyuma ya senyenge. Ubwo sibyo ni ibintu, man, nawe wakoze amabara, wakoze amabara. Buriya cyagiye nawe, buriya cyagiye waranengushye. Ryari? Ni gute ujya Ikirehe kwishyuza igiceri cy'100 utegesheje 5? Nabyo byabayeho. Byabayeho, man. Nabyo byabayeho. Ariko Ubwo ni ubwo Nawe kuva kare wiriwe uvuga Aye, ibyo ubusa. ntabwo ari ibyo. Reba umuntu, reba ufite abdomino ku itama. Izi si zose. Oya man, tuzajya se duhura na gitifu akankubita urushyi akishushanya hari ubwo izo ari abdomino man. Njye nta abdomino ku Urahengama, itama aya, man. nta. Nakoze man, hano ntawe utagira défaut, murumva izo zose za Aya, défaut si- zakora. Bimeze bite kapo? Ndabona mumeze neza. Cyangwa se man. Bimeze bite? Biragenda se cyane kwa kundi. Eh, man, ko mbona wifunze noneho. Dore umusaza. Ewa kabisa. Wifunze kabisa, ndabona umeze neza. Ni USA, uzi ko karimo stress. Man, mbona wifunze cyane. Aya, yifunze rwose. Isa cyangwa isa. Uzi ko wajya uri papa cyangwa neza. Ahubwo wagira ngo ni paturakingi agiye gushutinga. Uradundika kabisa. Ishadundika. Ntabwo birenze man. Reba agakweto, reba agakweto n'umupira. Ni Uzi ko mwiza bigiye cyane. Bayita fira. Man, sha ni danger, yereka njye mbabwira. Ndemeye man. Kiriya cyana atakibasha. Urana wahehe man? Nuwinaha man? Uriya ni uw'inama. Iruka haraba hari abakobwa. Nuwinaha man? Winaha nyine. Uri seriye man? Hazi ni wabo njyewe. Oya, kiriya cyana kirabasha man. Ni cyo man. Ni cyo kiri. Man, njye nkunda kubona urumva kinyura hano buri gihe nimba kiba kigiye. Mbona njye njya mubona njyewe. Akunda guca kunyura ngaha saa 6 z'amanywa. Ave gukamisha. Gusa man, aba ari bize cyane, asa Aba ari n'uba busy. yibereye muri gahunda. Ahubwo wowe Basi, wenda ngira iwabo ibindi ntabwo bikureba. Nurangira iwabo. Oya, reka nkubwire Nabyo we kurangira iwabo. kugira ngo wowe bimere neza twemeze twemeze. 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 Nagira iwabo. Oya. Nta nibyo kundagira iwabo nishoboye ngenda giye. Ese man, ubwo wamutinyuka? Urakotora man, urakotora, urakotora, urakotora man. Yenda. Alo? Alo? Hey. Ni sawa boss? Mba nabirangije, ya mission wampaye nayirangije. Gwiki? Mfite indi mission? Eh, nta kibazo, mbwira ngende tayari. Patrick? Patrick? Si umuntu unyuze hano inyuma ra? Patrick? Ariko ba Patrick ni benshi. Ushobora gusanga atari njyewe. Eh. Ni umutipe wiyogoshesha ibinyogosho yamaze, umutipe munini gutya w'ibigango. Eh. Ni uwo nguwo mbese. Bose ahubwo nkupiraho ndangiza akazi.